kibazo mfite kimaze imyaka irenga ibiri akoresheje imbaraga afite mu karere ka Rubavu. Niyitegeka Pascal avuga ko amaze imyaka ibiri ntacyo afite akora, nyamara ibyo yarafite yatungishaga umuryango yarabinyezwe n'uwitwa Mukagutera Marie Jose. Iyi mitungo iri no mu nkiko irimo inzu zacumbikiraga abantu yakodeshaga. Avuga ko iyi mitungo yayambuwe na Mukagutera Marie Jose akaba nyina wa Amanda Fiat, ubu uba mu mahanga ari nawe bakodesheje, ariko agasigira nyina gucunga ibye. Ngo ubwumvikane bwaranze ahitamo kugana inkiko, ariko akaba atangaza ko nyuma yo kugana inkiko umutekano we uri mu kaga, kuko agenzwa kenshi ngo yicwe, kuko ngo amaze kurusimbuka kenshi, dore ko ubu aba mu ngo eshatu kubera umutekano we nk'uko abitangaza. Mungi Kigali nabimenyesheje inzego za polisi, kuko naho bagerageje gushaka kuza kuhanshakira abantu maha abantu bari inshuti zanjye, bamwe bakamburira bakambwira ati uyu muntu umugendere kure cyane, ati we nagengeza amahirwe yo kukuburira atari ko hari utazakuburira akakuranga ugasanga aho uri ucumbitse baraje barakwisha. Nararusimbutse, bapanze kungongesha ikinyabiziga ngo bizabarwe muri agisida, ngira Imana nkomereka ku kaguru. Bakomeje kunshakisha baza kumenya ko ncumbitse muri Masaka, hanyuma noneho n'urugo bararumenya barugabaho ibitero. Mbega kugeza ubu ngubu kuri iyi saha turi kuvuganiraho, ubu mba ahantu hatatu atandukanye, kuko aho hose binsaba kuhishyura, kandi maze imyaka irenga ibiri ntanakora ubucuruzi bwanjye. Uwo muntu yarabutwaye witwa Mukagutera Marie Jose. Mu ibaruwa BTM TV ifitiye kopi y'ubuhamya bwa Jabo Audace buriho n'umukono wa noteri witwa Simbizi Frigence, avuga ko yahawe amafaranga na Mukagutera ngo ahindure ubuhamya yatanze mu rubanza afitanye na Pascal. Akavuga ko Mukagutera yakoresheje inshuti ze zirimo na mukuru we ngo azajyane Pascal mu kabari bagorobereze yo bamusangeyo, ndetse n'abandi yahaye amafaranga ngo bamugirire nabi ku murongo wa telefone Mukagutera Marie Jose. Dushatse kumubaza kuri ibi byose yatubwiye ko nta makuru yabitangaho. Yandikiye polisi, yandikira abasirikare, yandikira RIB, yumva rero nta makuru ngo uhaye. Raporo yo ku itariki 29 Werurwe 2023, Mukansanga Florence, umuyobozi w'isibo y'ubunyarwanda mu kagari ka Kimo, umurenge wa Masaka, akarere ka Kicukiro, umujyi wa Kigali, yavugaga ko umuturage witwa Nkurunziza Frigence yatanze ikibazo ko hari abantu bamutera iwe kenshi bashaka ucumbitse mu mazu ye witwa Pascal. Niyitegeka ku itariki 2023, ubuyobozi bw'umudugudu nabwo bwandikiye ubwisumbuyeho bumenyesha iki kibazo. Pascal avuga ko yishinganisha kubw'umutekano we, ngo kuko no kuba aba ahantu hatandukanye hatatu biri mu bimwongerera ubukene yatejwe no kwamburwa ibye, ndetse no gushyirwa mu gihombo nkana. Mwa nkorera ubuvugizi nkagira umutekano, abasaba kandi n'inzego za polisi na ribu ko zakurikirana uyu Mukagutera Marie Jose. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda, Assistant Commissioner of Police Rutikanga Boniface, ku murongo wa telefone yabwiye BTN TV ko iyo hagize ugaragaza iki kibazo cyo kubatotezwa hagamijwe kugirirwa nabi, habanza gusuzumwa ukuri kubivugwa, kureba urugero rw'iterabwoba ashyirwaho n'impamvu, hanyuma hasangwa bifite ishingiro hagahamagazwa abavugwa gutera ubwoba ndetse no gutoteza cyangwa kugira umugambi wo kugira nabi uwagaragaje ikibazo, ndetse bagakorana n'inzego z'ibanze. Agatangaza ko ibi bibazo by'abishinganisha polisi y'u Rwanda ibyakira kenshi. Hakabaho gufata ingamba nyinshi, ntabwo dutanga isikoti ku baturage bose. Iyo tumenye abakora icyo gikorwa kigayitse, cya mbere no kubahamagara tukabihanangiriza, ukabereka ko ikizaba cyose kuri uwo muntu uterwa ubwoba cyangwa uterwa impagarara bazabibazwa kandi bakazakurikiranwa. Icya kabiri, hakabaho gukorana n'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze kugira ngo nabo babigiremo uruhare muri ubwo buryo bwo kugira ngo hakomeze gukurikirana ko umuntu ataharenganira. Pascal avuga ko uku kunyagwa no guhuguzwa yakoreye gufite imizi mu bihe bya COVID-19, kuko ubwo yabaga akarere ka Rubavu kamusabye gucumbikira abashoferi batwaraga imodoka zituruka muri Tanzania muri guest house yiwe, ariko ngo uyu Mukagutera yaje kubimenya amubwira ko adashaka abantu yahawe n'akarere, amubwira ko kajya kubacumbikira mu mazu ya Kongo kuko atifuza ko leta icumbikira abantu mu mazu ye, nyamara ngo iyo leta yarambuye mukuru we imitungo, aho yashakaga kuvuga umugore wa Rujugiro Tribert ayabatwa, kuko uyu Mukagutera bavindimwe ngo Pascal yanze gusohora abo bantu muri guest house ye, inzigo yabo itangira ubwo kugeza amushoye mu manza, akaba ariho Pascal ahera asaba ubutabera ngo akarere kazajye kubacumbikira mu mazu. Nabo bafite amazu, arambwira ati ntago nakagombye gucumbikiramo abantu hariya kubera ko abavandimwe wabo ngo baba umuvandimwe wabo
uriya mukuru we umugore wa yabatwa Tribere Rujugiro ko leta ngo yabambuye amazo ngira naho ngo havuye mbega ko kabazo uru rubanza afitanye na Mukabutera muri Jose ubutabera bwo mu rukiko rw'ubucuruzi noneho nka rubanza rukaba rwasomwa rukava mu nzira nange wenda akaba yampa amahoro kuko mbona yuko ari rwo yabazamukiraho cyane kugira ngo abone ko ari gisa umutungo wanjye yabanje kumvutsa ubuzima ibarushimwe biwe kike ve Christian BTN TV I Kigali.